Ibihe byiza, abakunzi ba Iwacu TV Show. Wowe wakanda subscribe nawe utarakanda subscribe, uyu ni umunsi wo kanda subscribe. Nyamuneka rero kanda subscribe, ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byinshi cyane binyura kuri ino channel ariyo Iwacu TV Show. Uno munsi rero mbazaniye inkuru itari ivumbi, mbazaniye inkuru nziza cyane kubareye aho muri hose, abafana ba Rayon Sport impande n'impande aho muri, mwumve ko mbazaniye inkuru nziza cyane ku bafana. Ndabararitse, muze mwumve iyi nkuru. Rayon Sport, ibintu ni ibyishimo muri Rayon Sport, haba ku bayobozi, haba ku bakinnyi, ndetse muri Rayon Sport hose ibintu ni neza, ibintu ni ibyishimo gusa. Inkuru rero inzanye uno munsi ni inkuru y'uko Rayon Sport, mu gihe yari imaze iminsi iri mu bintu by'ibibazo, iri mu bintu by'amadeni, iri mu bintu byo kuba abakinnyi batari gukora umwitozo n'ibindi bintu byinshi cyane byo gutsindwa kubera ikibazo cy'ubukene Rayon Sport yari ifite, aka kanya ubu tuvugana rwose Rayon Sport ikibazo cy'ubukene cyamaze kuvivuka. Ubu tuvugana Rayon Sport yamaze kuba yabona amafaranga, kuko yabonye umuterankunga mushyashya, umufatanyabikorwa mushyashya yabashije kuba yayimeneramo amafaranga. Ubu Rayon Sport ikibazo cy'amafaranga rwose cyabaye nk'ikiba cyakemuka. Muri iyi video reka tuganire byinshi cyane mu buryo Rayon Sport yabonye amafaranga n'uburyo igiye kwitwara. Reka dutangire. Mwa bantu mwe rero, ndagira ngo mbabwire ngo Rayon Sport mwamaze iminsi mubona imaze imikino myinshi itsindwa. Yatsinzwe na Polisi, itsindwa na Rayon Sport, itsindwa n'andi makipe na za Mukura, igenda itsindwa n'andi makipe menshi. Aho itatsindwaga yaranganyaga, ubona ko gutsinda rwose ari ibibazo. Ariko ubu rwose abakinnyi bamwe na bamwe bakanga gukora umwitozo, abenshi bakanga gukina kubera ko batarabona amafaranga yabo, abandi bagakina batishimye kubera ikibazo cy'ubukene nyine muri Rayon Sport. Ndabizi, murabizi ko rwakingaga bane. Ubwo rero aho Rayon Sport yaje gukomeza igira ibibazo, abantu benshi mwarabibonye, igenda irata, iri no mu myanya mibi, no kugura abakinnyi, ikagura abakinnyi badafite gahunda, n'abafite gahunda nabo bakanga gukina neza kubera ikibazo cy'amafaranga n'amikoro. Ko hari abantu, umunyamakuru numvisha avuga ngo impamvu ngo batanakinaga neza ngo babaga bafite n'ikibazo cy'inzara cyo kuba badaheruka guhembwa. Ariko si ibyo wakumva, nibwo umukinnyi yaba adaheruka guhembwa ntabwo yaba yabuze ibyo kurya. Ubwo rero siporo yaje kugira utya, murabizi ifite umuterankunga Skol, ariko noneho haje undi, noneho umuterankunga numvishe wamennyemo amafaranga agera kuri 3,500,000,000, bakaba basinanye kontara y'imyaka 5 ntizarangira. Urumva ariko uko byenda kose, urumva amafaranga agera muri 3,500,000,000 ni amafaranga menshi cyane, ni amafaranga menshi cyane. Njye nizeye yuko hari byinshi cyane agiye gukemura mu ikipe ya Rayon Sport, kuko muri Rayon Sport yari ifite ibibazo byinshi cyane, none ubu ibintu bigiye kugenda neza, bigiye kujya ku murongo. Rayon Sport rero ubwo ngubwo, Rayon Sport ngira ngo si ibyo gusa kandi, umuterankunga nk'iyo aje uko nguko ntago ari ayo mafaranga yonyine atanga. Nk'ubu nk'urugero amagodiye, amabaro n'ibindi bikoresho byinshi cyane by'abakinnyi, iyo kipe niyo ibitanga nyine, uwo muterankunga niwe ubitanga. Amakuru ngewe rero nabashe kuba nakurura nkavuga ati reka nyasangize ku Banyarwanda, ni uko ni Rayon Sport yabashe kuba yabona umuterankunga. Uwo muterankunga rero wakwibaza ngo ni uwo mu kihe gihugu? Uwo muterankunga ni uwo mu gihugu cyo muri Tanzania. Ni kampani ikora ibintu by'imyenda n'ibindi bintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, ikaba ariyo yabashije kuba yamena amafaranga muri Rayon Sport. Rayon Sport ubu nizera ko ikibazo cy'amafaranga cyahise kivivuka. Rayon Sport rero ubwo ngubwo, amakuru ngewe nabashe kuba nakurura neza mpagazeho nuko bamaze gusinya ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo barasinye, ariko nyine ikibazo kirimo ni uko bazatangira amasezerano, azatangira kuba yatangira gukorwa mu kwa karindwi k'uyu mwaka. Niho bazatangira shampiyona, bazatangira nyine na 2026 na karindwi. Niho bazatangira nyine shampiyona itangiye. Ubwo rero murumva ko muri Rayon Sport rwose ibintu bimeze neza, nta kibazo gihari, ikibazo cy'amafaranga cyamaze kuba cyavivugwa gusa. Ariko Rayon Sport babanje ngo nyine bakunda kubyita ngo umubonjo, barabanza kuyibonja ku mafaranga agera nko mu 200,000 by'amadolari, ibyo bagomba kubanza ngo kuyiha, byo kuba nyine iri gukoresha. Urumva ko Rayon Sport rwose ihagaze neza ku kigendanye n'amafaranga. Noneho amafaranga 3 biliyoni igiye kuyiha, kandi na Skol nayo izime.